abantu bose nta muntu tashyukwa ahubwo twabuze abagore abagore babaye bake baranadukata turabateta bagadukata nje nuko na nkoya kabyerekamwe nemara kunywa kabyerekamwe nkabura nayo bayamaze jeba yajya gukora mu mufuka tanjya kwibona nje amafaranga ine muri byeri ni mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Ngoma mu murenge wa Sake ukigera muri aka gasantere ahagana isa 5 z'amanywa uhasanga aba baturage bamaze gusinda inzoga z'inkorono bagiye bita amazina zigiye zitandukanye zirimo umushari ndetse na gatobe na mansera nk'uko abatwaganire bahaze aya marwa babidutangarije impamvu basinda kiri kare hari inzoga bashyiramo ibintu bya pakimaya bakabikoroga bakasukamo aho gushyiramo umusemburo w'inzoga bagashyiramo buriya bya pakimaya kugira ngo abantu basinde cyane ese bayita ngo icyo bamaze kwishyiramo pakimaya iranzoga muri kumwe hariyo bita ngo agatobe hari niyo bita ngo ni umumasera bakabihindura mbega bayita imishara ko ibirimo pakimaya ya misemburo kandi ituruka mu iwanyu ni ituruka bakaza bakayishyiramo bikarangira isajije abantu n'aba bakobwa ugeze hose muri kabari wasanga ari rumoroki umujari idondorera amafaranga ijana zigira ingaruka zo mu mubiri wose kurwara imitima kurwara za diyabeti no mu bwonko bunagasaranguka ibyo byose ni ibisaza abantu urumva iyi mishari yose ni isaza abantu bose bayiraruciye abana batoya batuje 18 barimo barazinywa ahubwo nta n'uburenganzira banafite bwo kuba bazinywa kuko bari babahe n'ibipapuro narakubwije ukuri ni ikintu na kimwe kitaba cyemerewe n'amategeko nuko ari cyo gihe nabona igiceri ariko jyewe ntabwo jyewe nasinze bro wanezerewe nanezerewe se ntabwo nasinze na ahubwo munda munda tekinga aho ati se ko nabo ubwabo bakomeza bagaragaza yuko izi nzoga banywa ziganjemo iz'inkorano n'ubundi zikomeza kugenda ziteza umutekano muke muri aka gace bagasaba ko hakagombye kubagira igikorwa n'inzego z'ubuyobozi kugira ngo zishobore kuba zacibwa umve ni ukuzamagana pe mukafata umwanzuro mukazamagana tukanywa ibigage bisanzwe n'ibigage basigaye babishyiramo nubwo ni ukuvuga ngo leta ni ikaze ingamba igere mu tubari tutwa imishari kuko muri byari ibi n'ibihaba urumva muri byari ibi n'ibihaba kuko imishari uba ugejejeyo umwana ubwena nk'uyu nguyu no gufata icupa anga ariko amagana ntuye icupa rigura amafaranga 250 ko kugira zishike rero turashaka kuvugizi nyakubahwa w'u Rwanda perezida wa repubulika y'u Rwanda ubu mu gitondo ku cyambu hari batanga mituweli na wambukaga adatanze mituweli cyo dushaka amafaranga aho kugira ngo batange mituweli baza kuba inzoga bita karengetse ugasanga no ku rugo rwawe cya gitoki bita fiya cyawe wihingiye umushuro wanyweye inzoga yakurariye umushishe yakurariye akagutwara igitoki n'ingurube zacu kiri cya kabiri karengetse rwose izo nzoga abanyarwanda turi hano turashaka kuvugiza muri leta y'u Rwanda izi nzoga zituruka twigarangamo zadusha mu busambanyi zikadusha mu rugomo kurwana gusambana none se ko muzi nko kandi muzi ko bishobora guteza umutekano mukeya umva nkubwire rero hari inzoga bita karengetse izo nzoga ntabwo tuzishaka ikindi cya kabiri umugabo uzinyweye yageze mu rugo navugana n'umugore neza izo nzoga muzifate zose mvamva
mvuga hano ahubwo iyi ni ndaye umva hano umva hano inzoga zirasenya izo nzoga iyo zinyweye ni mugiye kuri iki kibazo cy'inzoga z'inkorano twese tuvugana n'umuyobozi wa karere ka Ngoma ariwe niyo nagera na tari nawe ahamya yuko izi nzoga zihari muri aka gace turabizi rwose sidako gace gusa umunsi ku munsi zibazanenwe bakanahanwa ariko nyina umuntu ni mugari uyu munsi arabikora ejo akihisha akongera akabikora cyangwa umwe yaba arimo gukurikiranwa ejo akaba haje undi ariko niko kazi kacu ni gukomeza kubikurikirana umunsi ku munsi no kwigisha abaturage kugeza igihe bazumva ko ari bibi ku buzima bwabo ndetse no ku mutekano muri rusange muri uyu murenge wa Sake ntabwo ari iki kibazo cy'inzoga z'inkorano gusa gihari dore ko hari namwe mu mazu agenda akorerwamo ubusambanyi aho ufite amafaranga kuva kuri 500 kugeza ku 1000 abona inzu yo gukoreramo ubu busambanyi akaba ari nacyo kiri gutuma uyu murenge ukomeje kuza imbere mu bafite ubwandu bwa virusi itera sida dore ko ufite abagera kuri 568. Remi Ngabo Nziza, BTN TV mu karere ka Ngoma mu burasirazuba bw'u Rwanda mu murenge wa Sake. Mukanyarwa ya Parasidia ni umukecuru utuye mu karere ka Nyaruguru mu murenge wa Munini. We n'abandi baturage bagera kuri 47 batuje mu mudugudu w'icyerekezo uri muri murenge wa Munini. Ngo ni nyuma y'uko ngo mbere bari babayeho mu buzima butaboroheye, benshi muri bo ngo ari abakene batifashije batuye mu manegeka. Ubuyobozi bw'akarere ka Nyaruguru ngo buza kubagirira neza bubarobanura mu bandi baturage batishoboye maze baza gutuzwa mu mudugudu w'icyitegererezo. Turashima kubera ibikorwa byiza tumaze kugeraho, yego, kandi byose tubikesha nyakubahwa perezida wa repubulika. Urabona twari turi mu manegeka, abandi ntibagiraga aho kuba, nanjye ndihera aho sinagiraga n'aho kuba, ariko twageze muri ziriya nzu habaye abasirimu. Gute binjiraga kandi igikuta nduwo ncana amatara, yego, hanyuma nakwinjira ahandi hantu ugasanga gaze ntarwo neza no gucana kuri gaze ariko nkeka kuri gaze. Tugeze rero hano twasanze baraduteguye amatungo y'ingurube. Buri muntu afite ingurube ziri imiryango 48. Buri muntu? Buri muntu afite ingurube. Mukecuru Mukanyarwa yavuga ko ibi byose babikesha imiyoborere myiza ya kwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda ukomeza kwita cyane cyane ku batishoboye maze akabatuza heza nk'aha. Ibi byose ngo akaba bimushimira babikuye ku mutima. Aba baturage batuye muri uyu mudugudu wa Munini w'icyitegererezo bavuga yuko ngo bakimara guhabwa aya mazu basanze ibikoresho byuzuye mu mazu yabo birimo intebe zo kwicaraho, televiziyo nziza ya flat, ibitanda, ubwiherero bufite isuku, imirima myiza yo guhingaho n'ibindi bikorwa bitandukanye bigaragara muri uyu mudugudu wa Munini. Iyo ukurikije ngo amateka ashariye bari barimo, kuri ubu ngo babayeho neza cyane ku buryo bushimishije. Turamushimira cyane tukapfukamatsa tugashima. Mushimira nde? Perezida. He. Kubera iki? Kuko yafatanije n'Imana, Imana yaramubonekeye urugi. Agira umutima mwiza wo gutekereza umunyarwanda wese aho ari hose. Yego. Agaciro nake. Tuye neza, twabaye heza, turi heza, tubikesha imiyoborere myiza kuva ku rwego rwo hasi kugeza ku rwego rwo hejuru, ariko byonyine nyakubahwa perezida wa repubulika badutekereje. Turi muri etaje ntawe unyagirwa, reka da. Yego. Aba baturage batuye muri mudugudu wa Munini borojwe n'ingurube zigera kuri 48 zihanwe n'abaturage batuye muri uyu mudugudu. Bavuga ko ngo kuva bahabwa izi ngurube bakomeje kuzitaho, none ngo umusaruro izi ngurube zikomeje kubaha ni mwinshi cyane. Nyine abagirira amahirwe rimwe bamwe zarabyaye bari kugurisha. Yego. Hari n'abataraguri, hari n'imwe zitarabyara rero tutarabona umusaruro wazo. Ariko namwe zo turategereje, ni kanini cyane. Akahe arabona amafaranga akivana mu bukene nyine agahagura umwenda akatanga mituweli buri kimwe cyose umuntu aba akeneye nyine mu rugo. Veterineri Sibomana Diodene, umuganga ushinzwe kwita kuri aya matungo, avuga ko ngo aya matungo aba baturage borojwe zatangiye kubagirira umusaruro munini bitewe n'uko ingurube bahawe zigera kuri 48 zihanwe n'abaturage batuye muri mudugudu wa Munini. Kuri ubu ngo zariyongereye, dore ko ngo umusaruro izi ngurube zimaze gutanga zigera ku zindi ngurube 170. By'ukuri ubu turi kwishima ko tumaze kugera ku musaruro, kuko zino ngurube aho zimariye gutangwa
ubufatanye na nyakubahwa ya Repubulika ukwezi kwa karindwi zahise zitangira kororoka. Bari babahize ingahe? Bari babahaye ingurube 48 n'ubundi zihura n'imiryango 48 ari nayo yitujwe muri uno mudugudu. Bazatangwa ubu maze kugera ku musaruro ungana n'izizikomokaho 170. Ni ukuvuga ngo ingurube imaze kuzuza amezi atandatu duhita tuyishakira isoko. Imiryango myinshi ibigomba kwirihira mitiweli nubwo akenshi bo mu cyiciro cya mbere basonerwa, ariko abo dufite ahangaha kubera umusaruro mu by'ukuri basigaye babasha kubyikorerwa bakabikemurira. Umurongo wa telefone umunyamakuru wa BTN TV yaje kuvugana n'umuyobozi w'akarere ka Nyaruguru wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Byukusenge Asumuta, maze atubwira ko ngo ubuzima bw'aba baturage mu by'ukuri bwatangiye guhinduka ukurikije uko babazanye muri uyu mudugudu bameze. Avuga ko ngo mu byifuzo byabo bifuza kubona nta muturage wo mu karere ka Nyaruguru ukomeje kujya mu nzira y'ubukene, ahubwo ngo bifuza ko abaturage mu mwaka karere ka Nyaruguru bakomeza kuzamuka mu bikorwa by'iterambere bibafasha mu buzima bwabo bwa buri munsi. Ubuzima bwatangiye kuza kuko twabatuje ari imiryango 48 iturutse hirya no hino kandi yabatishoboye gusa baturamo ari ugufunda ubuzima. Tubanza kubahuza n'amahirwe ahari, kubashakira akazi kabatunga kugira ngo babone icyo binjiza ku munsi. Ufatanya n'izindi nzego z'ubuyobozi dukorana n'uruhare rwabo, uruhare rw'umuturage mu mukorerwa aya matungo nayo tuyabashakira. Mu kwezi kwa karindwi ku mwaka washize aba baturage bagera kuri 48 nibwo batujwe mu nzu nziza zijyanye n'icyerekezo. Ni inzu z'amayetaje zifitemo n'ibikoresho byinshi bitandukanye. Aba baturage bagera kuri 48 baje guhabwa izi nzu ndetse baza no korozwa ingurube kugira ngo ngo zibafashe mu kwikura mu bukene. Ibituma aka karere ka Nyaruguru gahora kaza mu myanya ya mbere mu gutsinda imihigo y'uturere. Iyi ni BTN TV, nje ndi Mahoro Samsoni, aha ndi mu murenge wa Munini, ndi mu karere ka Nyaruguru, mu ntara y'Amajyepfo.